w'umukire. Twebwe dusanzwe tubahiriza amatangazo, ni wa muhungu wanyu musanzwe muzi nka Didier, ari we ubasha no kuba yaba director wa filime yanyu bita Umusore w'umukire. So guys, hano ngaha tubashe kuba twabasuhuza mbere na mbere. Mumeze mute, mwaramutse mute, mwiriwe mute, bitewe n'uburyo umunsi wiriwe umeze cyangwa se uburyo umunsi wabashe kuba waramuka. Rero twizere ko mumeze neza rero bakunzi cyangwa se bafana babashe kuba bakurikirana filime yacu bita Umusore w'umukire, akantu ku kandi cyangwa se 5/5. Muzi ko tugeze kuri episode ya 27 ese 28 yo muzabasha kuba mwayibona izaba imeze gute. Ahangaha rero tubashe kuba twahanahana ibitekerezo ndetse no kubasha kuba twakungurana ibitekerezo muri filime yacu bita Umusore w'umukire, kugira ngo episode ibashe kuba yasohoka, ije ibashe kuba yaturuka muri mwebwe ari mwebwe mwabashe kuba mwayitegura. Icyo musabwa rero no kubasha kuba mwahagira uruhare, mukabasha kuba mwakwandika muri comment, mukajya mutubwira uburyo ibintu bimeze cyangwa se ingingo ku yindi. Niba ari umukinnyi wabura kubonaho ikibazo ukabasha kuba wakivuga, kandi turagira ngo tubashe kuba twababwira yuko turi kubasha kuba twashaka abakinnyi bashasha kugira ngo nabo tubashe kuba twabongeraho muri filime yacu bita Umusore w'umukire, kugira ngo filime yacu ibashe kuba yazamuka kandi ibashe no kuba yagera kure cyangwa se ibashe kuba yagira uruhare muri filime zibashe kuba zagira inama abaturage, cyangwa se aricyo zibashe kuba zabagezaho mu buzima bwabo bwite kugira ngo babashe kuba bayigiraho. So rero guys, ahangaha turagira ngo tubasabe ubwo ni bwa mbere niba wageze hano kuri YouTube channel yacu, kanda ku buto ya subscribe kugira dukomeze kuba twasobanukirwa ni filime yacu ije ibashe kuba yasohoka, ubashe kuba wayibona. Muri aka kanya rero ndagira ngo mbabwire ko impamvu filime yanyu itari yabashe kuba yasohoka, mwabonye ko uyu munsi ikirere kiriwe cyahindutse, ari imvura yabashe kuba yiganje mu kirere cy'u Rwanda, kandi ikaba isohorerwa mu gihugu cy'u Rwanda, akaba ariho inabashe kuba yategurirwa. Rero filime ikabasha kuba imvura yabasha kuba yagwa ndetse n'ikirere kibasha kuba cyahinduka, ubundi filime yanyu ibasha kuba yatinda cyangwa se ibasha kuba itakurwa neza. Ariko ntabwo tuzi ko ubu ngubu iri bubashe kuba yasohoka, amahirwe ari make, ariko murebye neza yabasha kuba yasohoka. Rero icyo twabasaba ni kugira ngo igihe cyose tubashe kuba twabasohorera analysis, mujye mwandika muri comment iyi ni The Brown Empire, kugira ngo ijye ibashe kuba yabanalizingira filime yanyu bita Umusore w'umukire ndetse n'izindi filime zose zibashe kuba zaherera kuri MK. Icyo twabasaba rero nuko buri gihe tugomba kujya tubakorera video iri analysis kugira ngo mukomeze kuba mwayikurikirana, kandi ahangaha ibibazo tugiye kujya tubaza abantu bagomba kujya babisubiza, bagomba kujya bahembwa amafaranga bitewe n'uburyo babashe kuba basubiza. Turabakunda cyane guys, thank you very much. Ni Didier wanyu ubakunda, tujye duhurira mu biganiro tugiye kujya tubakorera ndetse n'ama episode uburyo akurikiranye. Thank you very much.